Ikaze kuri wowe tubana umunsi ku munsi mu biganiro bitandukanye mu makuru abagenda agezweho mu busesenguzi ndetse na byinshi byatumye tugutegura kuri YouTube channel ya Bwiza TV bikarushaho kunogera ndetse binakugereraho igihe by'umwihariko mu makuru tugenda tugutegurira ndetse na byinshi bigenda bivugwa mu Rwanda mu karere muri Afurika ndetse no ku isi muri rusange by'umwihariko tubigusesengurira ukarushaho kubyumva no kubisobanukirwa n'ibyo gacio cyane kuri wakoze subscribe ugenda radio ibitekerezo muri commentary ndetse nawe ukibona inkuru zacu bwa mbere ukabutara kora subscribe nakubwira ni kora subscribe uzagendwa natwe makuru abagenda vugwa mu busesenguzi ndetse na byinshi biba bigenda bigezweho tunyata gutegura kuri YouTube channel ya Bwiza TV muri akanya cyane ngo tuganire ku makuru abagenda vugwa by'umwihariko na makuru ajyanye n'akababaro abantu bagiye bitaba Imana by'umwihariko hanini bagenda bishingiye ku miryango aho ndibuze kukubwira ko umuntu utaramenyekana izina i Kigali yaje kuba yasangwa muri ruhurura yitabye Imana ni mu gihe kandi ndibuze kukubwira ko muri Gatsibo umugabo yiyahuye nyuma yo gukubita umugore we amushinja kumucinya ni mu gihe kandi ibintu nk'ibi ngibi byabaye Bujumbura aho umuntu yasangwe mu mugozi bagiye gutabaza umugore we nawe basanga nawe yitabye Imana umugabo utaramenyekana umwirondoro we yasanzwe muri ruhurura yahazwe nko kuri Cadillac umurenge wa Muhima ho mu karere ka Nyarugenge yapfuye urupfu rw'uyu mugabo rwamenyekanye nyuma y'imvura yaguye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 21 ugushyingo 2020 nyuma y'imvura nibwo urupfu rw'uyu mugabo rwabaye nk'uko byatangajwe n'umukozi ukora muri sosiyete ikora imihanda Ineza Fisto yavuze ko uyu mugabo yatwawe n'umuvu w'amazi wamuvanye muri ruhurura yo mu Rugunga ukaba wamugeza muri iyo ruhurura aho yaje kuba yasangwa yitabye Imana mu magambo yagize ati iyo mvura yaguye hano ruhururi ruzura noneho huzuye hajya hanuka ibintu by'ibiti noneho nyuma mbira umusekirite twari kumwe hano ngo ano mazi ntabwo ari shyashya ashobora kuba amanukanye umuntu kuko yivumbaguzaga cyane yavuze ko imvura imaze guhita haribwo babonye umuntu amazi yahururanye bahita bahamagara polisi ngo itabare ni mu gihe kandi umunyamakuru wagiye agiye kureba ibi ngibi byabaye ahangaha basanga umuntu witabye Imana inzego z'umutekano zirimo polisi ndetse n'inkeragutabara zari zahageze zisanga uyu mugabo yashizemo umwuka gusa ntabwo biramenyekana uko uwo mugabo yaba yageze muri ruhurura ikamutwara kugeza ashizemo umwuka aho nyakwigendera yahise ashyirwa mu mwambaro wabugenewe ajyanwa kwa muganga gukorerwa isuzuma ari nako yakorwa iperereza hamenyekana imyirondoro ye ndetse n'umuryango we ngo ube washyikirizwa uyu murambo ube wanashyingurwa mu cyubahiro dore ko uyu mugabo yaje kuba yitaba Imana nyuma y'uko imvura yari yaguye umuvu w'amazi ukaba wamutwara ni mu gihe kandi umugabo wo mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Gitoke akekwaho gukubita umugore we n'abana hanyuma akimanuka mu mugozi akitaba Imana aho bivuga ko yabitewe n'uko ngo umugore we yajyaga amuca inyuma ibi ngibi byabaye mu ijoro rya tariki ya 20/2020 mu mudugudu wa Sata mu kagari ka Karubungu mu murenge wa Gitoke aho umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitoke Mushumba John yatangaje ko uyu mugabo yiyahuye nyuma yo kumara igihe kinini afitanye amakimbirane n'umugore we yashinjaga kumuca inyuma mu magambo yagize ati ni umuryango wari ufitanye amakimbirane bafitanye abana babiri bakuru rero umugabo yafuhiraga umugore we rimwe na rimwe akavuga ko amuca inyuma ubuyobozi bukajyayo bukabagira inama umugabo nabyumve bagakomeza gushwana yakomeza agira ati ninjoro rero umugabo ubwo yari atashye yakubise umugore we aramukomeretsa anafata n'abana arabakubita anabasohora mu nzu ubundi yikingirana mu nzu ubuyobozi buhageze bubanza kujya kuvuza umugore n'abana kugira ku kigo nderabuzima mu gitondo rero ubwo bazaga gufata wa mugabo nibwo bakomanze babura umuntu ukingura Gitifu yakomeje avuga ko abashinzwe umutekano mu mudugudu n'ubuyobozi bahise bahamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari bakamubwira uko bimeze nyuma ngo bakomeje guhengereza basanga uyu mugabo yimanitse mu mugozi ni mu gihe kandi Gitifu yasabye abaturage kwirinda kwihanira no kumva amabwire ahubwo bakagana ubuyobozi bukabafasha mu gihe bafitanye kutumvikana bishobora no kuviramo abantu kuba bagirana amakimbirane bishobora no kuviramo umuntu cyangwa undi kuba yakaka undi ubuzima mu magambo yagize ati
umuntu yafitanye amakimbirane n'undi ntabwo bikwiriye kurangizwa nuko amukubita. Ubuyobozi bubereyeho gukemura ibibazo by'abaturage, nta mpamvu yo kwihanira cyangwa ngo umuntu yiyahure. Ubuyobozi burahari bushobora kubafasha hatabayeho ko umwe avutsa undi ubuzima. Yasabye kandi abaturage kujya babatungira agatoki imiryango ifitanye amakimbirane ukayiba hafi bitaragera aho kwicana. Ngayo nguko aho by'umwihariko muri Gatsibo, uyu mugabo yaje kuba yasangwa yiyahuye nyuma yo gukubita umugore we amushinja kumuca inyuma ndetse n'abana. By'umwihariko aho uyu muryango rusange unafitanye amakimbirane, aho umugabo yashinjaga umugore we kugenda amuca inyuma. Ni mu gihe kandi I Bujumbura ho umugabo yasanzwe yimanitse bajya gutabaza umugore we bagasanga nawe yitabye Imana. Kuri uyu wa kane ushize ku itariki ya 19 Ugushyingo mu gace ka Muyaga zone Gihosha yo mu mujyi wa Bujumbura, habaye ibintu by'amayobera ubwo umugabo yasangwaga amanitse ku giti bajya kureba umugore we nawe ngo babimumenyeshe bagasanga nawe yapfuye. Abishwe ni Adronis niyo nkuru y'imyaka 42 uvuka muri komine Mugina mu ntara ya Cibitoke na Denise Mukamana w'imyaka 36. Amakuru aturuka muri aka gace ka Kisandema avuga ko umurambo wa mbere wa niyo nkuru wabonetse isaa 12, wabonye uyu murambo ubwa mbere avuga ko yasanze umanitse ku giti ku mugozi. Urubuga rwa RP dukesha inkuru ruvuga ko hamaze kumenyekana ko ari niyo nkuru itsinda ry'abantu ryagiye mu rugo iwe kubimenyesha umugore we mu kuhagera, ariko batunguwe n'ibyo basanze aho umugore we nawe yari aryamye hasi yapfuye yabazwe ijosi. Ni mu gihe kandi abaturanyi b'uyu muryango bavuga ko amakimbirane y'imiryango yaba ariyo yihishe inyuma y'izi mfu, bavuga ko abapfuye bombi bari bamaze igihe batumvikana kandi ko umugore yateganyaga gutandukana n'uyu mugabo. Hagataho igipolisi cyo kivuga ko cyatangiye iperereza gihereye ku ibaruwa yasizwe n'uyu mugabo mbere yuko asangwa umugiti. By'umwihariko aho n'umugore we nawe yaje kuba yasangwa yabazwe ijosi nyuma yuko bari bagiye guha amakuru uyu mugore we, nyuma yuko bari basanze umugabo we amanitse ku giti yitabye Imana. Ngayo nguko hari inkuru zitari nziza ngiye nkugezaho by'umwihariko zishingiye ku makimbirane y'imiryango, aho naje kukubwira ko mu karere ka Gatsibo umugabo yaje kuba yakwiyahura nyuma yuko akubise umugore we n'abana akaza no kubasohora mu nzu, yarangiza akaza kuba yakiyahura ndetse akitaba Imana. Ndetse nayo kubwira ko muri Ruhura yahazwe kuri Cadillac ku Muhima, haje kuba haswa sasangwa umuntu witabye Imana nyuma yuko imvura yari imaje kugwa. Kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 21 Ugushyingo 2020 nyuma y'imvura yari yaguye, gusa polisi yaje kuba yahagera ndetse n'inkeragutabara baza kuba basanga uyu mugabo yashizemo umwuka aza kuba yakwitaba Imana nyuma yuko amazi arimo umuvumba mwinshi yaje akubita hirya hino azanye uyu murambo baza gusanga yitabye Imana. Mu gihe kandi nk'uko byatangajwe n'umukozi ukora sosiyete yo mu mihanda, yavuze ko imvura yari yaguye yatumye iyi ruhurura yuzura by'umwihariko, aho ari nawe waje kuba yatangaza anaha amakuru polisi yuko baje kuba basangamo umuntu witabye Imana nyuma yuko imvura yari ihise bakaza kuba babona uyu muntu. Mu gihe kandi mu Burundi Bujumbura naho habaye gisa nk'amayobera nyuma yuko umugabo yasanzwe mu giti yimanitse mu mugozi, bajya kubwira umugore we nawe bagasanga yapfuye yabazwe ijosi. Ni inkuru z'akababaro by'umwihariko zidashimishije ziteye agahinda, dore kandi nibishingiye ku miryango n'amakimbirane yo mu miryango. Nyamara bakwiye kwirinda nyuma yuko aba bafitanye amakimbirane bakwiye kuba babigeza mu buyobozi. By'umwihariko nyuma yo kumva izi nkuru ushobora kugira igitekerezo uduha muri commentary kuri izo nkuru zose nagiye nkugezaho. By'umwihariko ukagira icyo utubwira muri commentary kuri byinshi ngiye nkubwira, dore ko nakuviriye imuzi n'imuzingo ibyizo mfu ndetse naho byagiye bihera kugira ngo bize kuba byagira aho umuntu yitaba Imana, dore ko by'umwihariko aho ubuyobozi bushishikariza abantu kuba abafitanye amakimbirane mu miryango bajye babegera bakabagira inama aho kugira ngo bagere aho bicana babe bavutsanya ubuzima. Ngibyo byinshi ndabikubwiye aho waduha igitekerezo. By'umwihariko nawe ukibona inkuru zacu bwa mbere ukaba utarakora subscribe, nakubwira ni kora subscribe uzagendura natwe mu makuru abagenda agezweho mu busesenguzi ndetse na byinshi tujya tugutegura kuri YouTube channel ya Bwiza TV bikarushaho kunugera ndetse bigenda binakugereraho igihe. Ni iby'agaciro cyane by'umwihariko kuri wowe koze subscribe ndetse ugendurana natwe mu nkuru nyinshi tujya tugutegurira ku biganiro bitandukanye tujya tugutegurira ukarushaho kunogerwa na byinshi tuba tugenda tugutegura kuri YouTube channel ya Bwiza TV mu makuru abagenda avugwa mu busesenguzi ndetse na byinshi bitandukanye tugenda tukubwira. Kandi ngushimire wowe wampaye umwanya wawe kuva hano ahereye kugeza aho ngiye gusoreza ahangaha. Ni iby'agaciro cyane kugenda tubana namwe umunsi ku munsi mu makuru atandukanye mu busesenguzi ndetse na byinshi bitandukanye tugenda tubabwira kuri YouTube channel ya Bwiza TV. Mukomeze mugubwe neza, muhahe muronke amahoro y'Imana abane namwe.